Reka. Yego. None se bwo baracyagukubise nanone? Yaranigaga, noneho yaranyishe. Nganyumvira ni ukuri. Yaranyishe. N'ibyo Kandi mwavuganye- nari nzi ko ibyo byahindutse. Ibyo mwavuganye se byarabyumvishe? Yego nyagasani, yaranigagura ijoro ryose. Ndavuga se ko hari ibyo mwumvikanye, mugahana n'inzoga nk'abagabo byagenze. Bite bwoba we, amakuru? Mugabo mwiza. Bite byawe? Ibiki se? Kuko na Kandi n'ubu koko. Oya, nta kibazo kuba ndi kumwe na Kandi Daddy ruga hari ruga ikibazo. ruga Nta kibazo ariko. Rugamba, ibi bintu ko mbona abishira amakenga bimeze bite? Ibintu biroroshye. Udusanze hano turi kugenda, tuvuye mu kazi. Nawe ni uko hari aho wanyuriye twari kuzamukana Komanda, rwose. urakora iki? Umva Urakora se, iki? have, have. Uretse Reka twumvikane. Uretse Reka uretse twumvikane uretse Rugamba. bwo. Umva. Rugamba, reka reka twumvikane bwo. Rugamba, narakubwiye. Umva. Na n'ubu ibintu Nta bintu byo twumvikanye. kurwana hano mwana. Uretse Nta bintu ubanze byo mubaze. kurwana. Waretse. Uretse Ko twavuganye, jewe ibintu twavuganye ubu ngubu ni Oya, madamu wanjye, ariko se uramubaza- ikibazo ufite ni iki? Uramubaza iki madamu wanjye? Wowe turi kuganira bisanzwe Ubushize nk'abantu twaganiriye tuvuye mu kazi. Twaganiriye ngo iki? Twaganiye ko gahunda y'uko ubufasha bw'umwana nzabutanga, ibintu byose birarangira, biva mu nzira. Ahubwo ubu Ariko Umva, have, have, have. Oya Ruga, ubu ngubu ibi bintu nibyo urimo, ibi nibyo urimo. Umva mwana, waretse. Oya Ruga, Ruga, Umva kandi bwoba. kandi Rugamba, reka nkubwire. Akira mfasha. Oya Ruga, Ruga, mbabarira. Utandakaza njye bwoba. Utandakaza bwoba. Navuze induru. Umva, have. Umva Teddy, buretse. Have. Umva. Ruga. Teddy, genda ndaje, genda ndaje. Ruga, reka nkubwire. Umva, reka twumvikane Oya, ibi bwoba. bintu ntabwo- Ibintu byawe byo kurwana njye wapi wana. Mama, mumbabaje. Umva, reka. Kandi madame, narakubwiye. Umva, none se ushatse gukubitira umugore hano mu nzira? Reka muguharire. Umumarire gute se usanze turi gukora iki Ibyo wavuze kidasanzwe? koko ubu ngubu na n'ubu muracyakururukana? Oya, nta byo gukururana wana, nuko nawe uri umunyamahane utereye aho ngaho. Ibi ngibi nibyo uri gukomeza. Ruga, reka nkubwire. Oya, nta kidasanzwe. Twaraganiriye, wemerera ibintu, none n'ubu ndabona ugikomeza kugira ngo Oya, nta kidasanzwe cyabaye, usanze turi kugenda. Oya, njye ntabwo mbishyira amakenga. Oya, ngwino twigendere Teddy, niba Oya, ntabwo mbishyira udashaka amakenga. no kumva. None se Ibi bintu- turare mu nzira kubera Nimba wowe ari ibi udashaka byanyu, kumva? nimba ari ibi byanyu, Eh, mbwira muguharire umutware. Umumarire se utubonanye iki kidasanzwe? Have, have. Oya, oya. Udakubita umuntu. Oya, byerekana nigendere. Genda Ngomana sha. Waje. Ntugaruke. Genda sha, genda. Oya, oya, oya. Chéri, wanze ko dutaha. Ifuhe ryawe si ubundi rizagusiga amahoro. Genda wana. Ubundi naraye ku munigo. Teddy, Ivumbuye. twigendere, twigendere. Niko se Teddy? Bimeze bite? Ko numva uri kwitonganya, mbona rwose wagira ngo ingutiya zitwaye mu mutwe. Byagenze Byambereyeho burundu. Ngaho nsuhuza se basi. Mbona bacitse ururondogoro se, bimeze bite? So none ndatahayeho kabyara. Wabaho wakonje se? Kazi bambwa nzerekeza he mwana wa mama? None wari uguye. Uhuye nande se? Urugamba igihe nkoreye. Ngaho. Bigenze bite se? Naho nari ngiye ku gasoko singezeyo. Ko mperuka unzanayo inkuru zanjye se, noneho wowe bigenze gute ko mbona hakonje kundusha? Umutwe wese undya. Umugongo. Ese mbe mbwira. Uzi ibimbayeho? Byagenze ute nyine? Nkubitanye na Rugamba. Antekerereza iby'ubukwe bwe, anganiriza biri aho. Nta n'ikintu mwana wa mama, nta kintu kirenze tuvuze. None se si papa w'umwana wawe? Bwabaturutse epfo. Asa atarwambaye. Ipantaro yayigize atya. Eka. Yakunje inkweto akuramo. Ati noneho mwigenjeje Rugamba, twakiyunga tutakiyunga. Ambwira ko noneho bagukubise. Ndagufasha. Reba hano mwana wa mama. Ntabwo uraba urwaye. Ko mbona yaguciye igisebe mwa? Uri kureba? Yewe data, ko mbona yagukubise ku Reba hano hirya. Ntabwo uri kureba ukuntu habaye? None se Rugamba yari ahari? Rugamba baragundaguranye, Rugamba nawe Hanyuma ashobora se kuba wowe? igikomere. Nose reba Rugamba ukuntu Ubwo, angana, ni umusore ufatika. ndimo Sibyo? ndagusobanurira. Reba ubwoba umugabo wawe ukuntu angana. Bakugeza Niba ari bagukubita amavubi. gutyo gutyo. Mama ari we, nari mpfuye. Kirabika Noneho abagore nanjye arakugira twavukiye inama yo kuba. gutandukana, nanjye ndagenda. Ngaho. None se ndataha? Na za chéri zawe se ziragiye? Namubwiye ngo chéri, waretse tukajyana, ngo gashirira amenyo mve inyuma gakubitwe n'inkuba toka ibyawe na Rugamba namenye. Yewe, ubwo nanjye mpagazeho mu muhanda. Akantu gasuka ni akeza koko. Mpagarara mu muhanda, ndakomeza njya imbere, ngeze imbere ntise ubundi ndatahana na Rugamba. Ndakase ndataha se ndagerayo we, noneho kiranyica noneho kiranyica. Umva, niba utari umenyereye kuba muri ghetto, uraje ubibone. Ndajya muri ghetto se. Ngo nyine urajya iwanyu niba uhafite. Ndajya iwacu se baracyariho. Kawo. Nabanaga na nyogoko. Ubwo nyine reka nkubwire gusa njyewe ntacyo dupfa nubona byanze zaze rwose njyewe nkujyane muri ghetto yanjye twibanire, naho ubundi abahuje umuruho nyine baribana nose mugenzi none nawe ubwo warebye ibintu oya nantera akavuga ngo umugore wa Sekarongoro yarananiranye none yoheje n'uwanjye arananiranye, reka njye yarabizi namushwanyaguza nta mikino twagirana. Niba wenda tujyane uyu mugoroba ejo nicyumva ntareye mu rugo kiraza kumbiga wenda kimbabarire kirangitse nababaye nkanjye nuko ushakira na twamugisi cyangwa na bya pereseri ahubwo ni ugushaka pomade umuntu agakandaho kuko ndabona imibyimba rwose ikomereye nabi. Ejo naza kunshaka uzambabarire. Umva reka nkubwire njye warabizi ntiyakirirwa agera ku muryango w'inzu yanjye nishyura yanjye nta kintu yazambwira. Numva ngo urashaka kugira nka soso ngo nawe ugize nka soso ngo ugiye mu mubare w'abagore b'abakire arakuvuga ngo ariko soso we ngo ni isaso katujyane rero nta mwana ndizi urabizi. Umva nkubwire nta mwana niyo nari yibeshye niba ari uko byanagenze yaranamvuze azibeshye noneho ajya ajya gusarira hirya njyewe burangira uko ngenda, niyo mpamvu n'umugabo wanjye atigeze avuga ngo arankubita arabizi neza akankubise namuzirika ubiswe n'ikigabo kinjira urutugu. Reka tugende n'ubundi nari njye no guteka ubwo ndongera nipfura nyine nubyumva se ariko cyakora ihangane. Yo. Yes, Rugamba. Salama. Meze bite se? Meze bite se Karungu? Sawa ni sawa. Umeze ute musaza? Ni sawa. Urimo uraturuka he se kandi? Cyabu nari mvuye mu kazi. Ubu nibwo nakavamo ariko moze no mu nkundura mwana za feke ziraho. Gute se kandi? Mani muye n'umuswa bita Bwoba amfatisha ingo umwana arakuba. Bwoba se kandi mwahuye? Yamenyereye mani nagazi uwo yamenyereye ngo ninde. Usibye ko njye njya mbyoroshamo gake. Ahubwo si umujamano wa Hemani ko ariko namubonye. Uyu mutipe rero nubundi ni umupampe wanjye, ni umuntu uri aho ngaho nubundi mu buzima busanzwe nubundi ni umuhigi nawe. Ari muri ba bandi rero nakubwiraga. Ni byiza kumenyana nawe mani, ni sawa kabisa. Uyu rero ndagira ngo byibuze nawe ari muri ba bandi nakubwiraga baba mafia, nawe ashobora kuza akatujoininga ibintu bikagenda neza. Ndakwakiriye musaza. Naye nagushimye. Ibyo nari ndimo mubwira, urumva? Ibyo nari ndimo mubwira ngo ajinduruke. Jinduruka sha dukora akazi. Urabona muri iyi minsi biragoye, ugomba kujinduruka tugakora akazi. Ndabona ari n'umusore w'ibigango rwose. Iradiyo yanayikora neza. Ayikora neza. Musaza. Karame boss. Uyu mujama se kukubwira. Ndaza gushonesha system zimeze. Hari deal nshaka kugira ngo tuzakorane. Kandi nizere ko umwizeye. Ndamwizeye, mwizeye. Nawe arabizi azi icyo gukora. Muri iyi minsi nawe arambwira ati rero agahiga ibintu bimeze nabi, ati ahubwo mgize n'amahirwe mukambonera system ngomba gukoramo akazi, ati nagakora rwose nta kibazo imbaraga ndazifite. Okay. Cyangwa n'ejo bundi cyagiye ubwo wambwiraga uyu mujama yararimo. Uyu yararimo ahubwo mu bantu banjyanye kwa muganga ubwo twahuraga na Rufa maze tumaze gukomana inkundura yavutse. Uyu nawe yararimo twari turi kumwe. Musaza nishimiye kukwakira muri genge yanjye kabisa. Ubwo rero Sekarongoro. Yego. Dukubitanye ndi kwiruka. Ndimo ndagenda urabona nawe ufite ibibazo rero. Mfite ibibazo. Mfite ibibazo. Reba ndi gutegura ubukwe ndi mu ntambara. No kuvuka ku gahigo umunaniro wo kuva ku kazi ibintu byazana. Sekarongoro noneho ibintu byankomeranye hatangiye kuzamo inkoni za Bwoba. Urabeshya none Bwoba yamenyereye yarankubise mani. Niki zajemo se kandi? Umva. Nayaga ngo nigira amahane gusa kumbi burya na Bwoba nawe nigikenya. Bwoba ntago yoroshye. Nari ndi kumwe na wa mugore we bita Teddy. Reka reka. Turi kwigendera bisanzwe kwa dukubitanye mvuye mu kazi nawe agiye ku gasoko. Nyine urabizi ko dufitanye umwana tu. Ndi kumubaza habari z'umwana uko bimeze n'ubu nkaba nagira nicyo nanga mu gihe haba hari ibitari kugenda. Duhagararanye Bwoba baraye ati ndabafasha ati muri mu biki y'inka yanjye. Ndamusobanuriye umujama yanga kumva mani. Ahita azamuka. Abashyizemo urushyi rwa mbere mbamushyizemo urwa kabiri. Ariko dore ko nawe nkuzi nawe ntabwo subize nta naba nka bya bindi bya warufa gukubita uhagaze mani. Ubwo njye mbonye yabizambije turigendera, nta kundi twari kubigenza. Ariko boba nawe ni igikenya. Nshaka ni igikenya. Igikenya nawe rwose urabona ko ntavugirirwamo, ariko nawe nuko nawe nabonye utoroshye. Ntago yoroshye. Ntago noroshye gihe, ntago byari kugenda bityo. Ako byo kubona uyu mushefu ateye ubwoba. Ahubwo se wari wabivuga tutarinjira muri système ubone akazi tugiye kuguha uko kameze. Buriya reka nkubwire musore wawe, wawe niba hari ikibazo ufite kigendanye n'utubazo tw'amafaranga wakemura ku ruhande, ndagira ngo ngewe nabwo Sekarongoro tubanze tugikemure, ubundi tuzajye muri deal tugiyemo burundu, kandi ibintu ni amahoro. Rero gukorana natwe nta bintu byinshi byo kugendana n'izindi genge kururu ibyacu bitamenyekana. Waranabizi nanamuganirira. Noneho rero kambareke mbe ngiye. Ntaribi Rugamba we turi kumwe rero, ubwo komeza wowe ujye muri systeme zawe, ariko ufite ibibazo wa mugabo. Oya ngenda bihandaringa nugira ikibazo. Ubukwe neza utaza kuzana ibibazo biri aho. Nugira ikibazo ndabihandaringa. Sawa sawa. Amenye. Mwiriwe Sylvie. Mukomere mukomere. Amakuru. Ese ko ejo wasibye akazi byari byagenze bite? Ewe nagize akabazo mu rugo. Ariko buruba waduhamagaye tukahagusigarira. Ntabwo wari ukwiye kugenda ngo tubure uko twabisobanura rwose. Phone mayinite ntuza yari yashyizemo. Uko mbigenza. Gusa ngize amahirwe duhuye nanagushakaga. Kuko nari mfite amakuru menshi numvise nagomba kukubaza. Ndavuga ni koko twara abajyanama ba Soso na Sekarongoro. None ibyo numvise ese koko nibyo? None se binyerekeyeho kandi? Bikwerekeyeho. Numvise ko Bwoba yasanze n'undi uri kumwe na Tete. Kandi nzi ko nawe nakugira inama mvuga ni rwose Rugamba Teddy ntumwigumya kukururana, uzi ko wabimbazaga. None nawe urongeye uramakana uti nta bindi bidasanzwe. Oya nta bida. Wumva ukuntu ibintu byagenze nuko abantu bakomeza ibintu, hari ibintu byoroshye. Nari ndi mu nzira ndimo ntaha ndi kumwe na Teddy. Ubwo turi kugenda tuvugana nyine, urumva abantu ntago bakubitana badaherukanye ngo bataganira. Nari mvuye ku kazi, Teddy nawe arimo agenda agiye ku gasoko, tuba turakubitanye. Ubwo turaramukanya turagendana turi kuganira, urabizi ko habaciyemo igihe tudahura nk'uko turi kuvugana, ntiduhagararanye aho ngaho. Bwoba nawe yari ari kunyura ahatashye aba aratubonye ati ndabafashe. Tuti se Bwoba udufatanye iki aha mu nzira, uri kubona hari ikidasanzwe kirimo? Bwoba ati nta kintu wansobanurira, ati rwose Rugamba birarangiye. Ubwo agatangira kunkubita. Byabikomeje bigira birebire, arankubita koko do umuntu ibikomere gusa, agafata mu ijosi akazunguza agakubita hariya, ibintu biba birebire. Ubwo mbonye ko bimaze kuba birebire, nabwiye Teddy ni uyu muntu yagize uburakari bwinshi, reka tumuhunge, reka twikomereze tumureke nawe akomeze. Kugira ngo Teddy atagumya kugira ngo ibibazo byari kugumya kuba ako kanya iyo bagendana ako kanya n'uburakari yari afite ntabwo byari koroha rwose. Niyo mpamvu nahisemo kuvuga nika mbe mumuhungishije gakeya. Ubu Teddy nawe dutandukanye kano kanya, ariko umbwira ngo ntago yajyana nanjye, ubwo bwoba amenye ko twagendanye ngo yabigira birebire. Narengize ngo ni birebire ngo wakwica ubukwe butari bwa. Oya muri iki gihe ndi kwitwararika rega nawe urabizi. Ubwo bashobora kugenda akareba umugeni wawe ugasanga arabimubwiye, witonde. Bwoba mana yanjye yakoze ayo makosa, sinzi niba namubabarira rwose. Ubihagarikira aho ngaho rwose. Oya narabihagaritse rega. No kugendana nawe buriya nibyo bisigaye kutazongera. Oya nabyo ngiye kubihagarika burundu. Kuko urumva Bwoba yarabikomeje yabigize. Naho ayo makosa ntago nayasubira. Sawa namwe mugire umugoroba mwiza. Yego namwe murakoze. Neza neza kumva neza neza umugore wanjye baramujyanye neza neza. Munsi bimeze bite? Komera Sekarongoro. Iracamo komera cyane. None se ngo ngwiki? Cyabyihorere reka uzi ko mwena rwo noneho. Cyane. Sinabona naho mbihera mbikubwira. Uramenye se utambwira nawe ko wahuye n'ibibazo nk'ibyo nahuye Ibibazo nabyo. none nahuye nabyo njyewe byanandenze. Urabeye. Ni mama y'Imana. Ngo iki? Cya uzi rugamba. Nsobanura se twumva uko bimeze. Reka ngusobanure. Rero tuzica abantu Aya cyane noneho ndagakubwira. turanarwanya. Ubu tuvugana. Turarwanye pe. Murabaye muratikurana se? Ubu gutya rugamba urabizi ko twe twaganiriye. Duhuza ku kibazo twagiranye. Yego. Antereye umugore inda. Urabizi ko naje kumuvumbura kari. Ariko noneho agahama munwa. Nari namubujije kuzongera kumubonana n'umugore wanjye bari kumwe bakurura. Utambwira se ko wasanze bari kumwe n'ubundi? Wahora niki? Nasanze amufashe akaboko. Kutakubise ingegera se cyangwa turagiye. Ariko ndavuga ine batamfunga. Nzazamo akinyoroshya ariko aneye agahinda. Nta giti wari witwaje ko genda nawe nawe ndakuturagiye nacyo. None se we bimeze bite? Komeruka byarakemutse we bimeze. Bikemuka iki se? Bikemuka iki ko kakantagazi aracyakuriho nawe? Atandiho se ahubwo wagira ngo ubu ngubu iyo duhuye si hasi hejuru. Ariko ni mbiri mbiri rwose ngewe muhuye nawe none niyo mpamvu mba nitwaje iki kibano. Mpura nawe mvutura nta bintu byinshi. Ahubwo wowe niba utanafashe ngo ujugunyisha no hejuru. Nashatse gufata amabuye, nashatse gukora hasi. Aha sasa rero reka nkwereke. Reka duhurize umugambi hamwe. Noneho yewe nawe tuzahure nabo noneho. Ziranyana tuzemeze. Tujya hejuru iyo ngiyo. Ahubwo akora urumva niko bimeze. Kuko yewe noneho nta bintu by'imikino giye iyo mpuye nawe na. Umva ngubwira bita Alphonse. Ahubwo umva ngubwira akantu. Umva ngubwira akantu. Nimugoroba gutya ku mugoroba umugore twashwanye buriya. Dutandukanye nabi. Reka tuze guhura kuri ka kabari tujya duhuriraho. Tuganire. Ese ubundi reka nkwereke. Wari ugiye ku ka kabari reka nkwereke hari ahantu nkunda gufatira icupa. Tujyane no muri inzira wari ugiyemo yihorere. Akira kora hano n'ubundi. Oya rwose nanjye. Noneho rero sasa ukuntu bimeze tugiye guhuriza umugambi hamwe. Bariya bakaritasi nta mpamvu yo kugira ngo tubahereze birangirira aho ngaho.